ibigano tujya twibanda hano kuri Ebola hari cyo bita program cyangwa jingles dukisha hano tuzihabwa na minisante eh numva ngo UNICEF ifitanye partnership na minisante hanyuma minisante niduha ibyo jingles dutambutsa hano ziburira abantu uko bakwitwara uburyo bakora isuku uburyo bakwirinda akenshi twumva ama publicity hano kuri radio sano mu masaha yo mu masaha sita n'amasaha mu gitondo na nyuma ya saa sita radio sano rero ikaba ivuga ko Ebola iherereye mu gihugu cya Congo ubu ngubu ikaba ari byo mpamvu bituma batubwira kwirinda ndetse no gukumira ikintu icyo ari cyo cyose cyaba cyayizana mu baturage bo mu Rwanda fashe ingamba zikomeye zo kurinda abaturarwanda iki cyorezo cya Ebola radio y'isoko idufitiye akamaro kanini cyane dore nk'ubu ngubu nza mu hano mu soko guturuka saa moya nkaba nagera mu rugo saa mbiri radio tuba twayisize mu rugo urukumva rero tugera tunaniwe ntabwo twumva amakuru ariko iradio y'isoko iduhereza amakuru menshi agiye atandukanye urukumva ko aduhereza amakuru y'iyo ndwara ya Ebola iyo tuza kuba tutari twa ntaradihari ntago iyo ndwara ya Ebola ntago tuba tumenye ibimenyetso byayo radio sano inatangaza kama ma mbele ya kwanza mbele usikie maumivu ya Ebola unaanza sikia moto joto kidogo unasikia unaanza tapika kutapika sana kukua na fievre una diarrhea. Kuri radio sano numvise bavuga ko tugomba kwirinda twoga amazi n'isabuni amazi meza n'isabuni kudakora ku nyamaswa yipfishije Ebola uhuye n'umuntu yanduye wakwirinda kumukoraho ukirinda amatembabuzi yabamuvaho ikindi ukamugira inama kihutira ku bitaro biri hafi aho ngaho